Kera turi twembi ya cliché, turi abakinyi beza, dukina filime nziza. Dekora. Bizi. Wowe wambwira kabisa nabi, ntabwo ushaka kurakaye, sibyo? Umva. Ndabyumva nyine. Twumvikane. Sibyo? Nta bya chéri, cash ntabwo ndikubona. Ariko ngo wari uzi ko ngo wacitse. Umva, ngwino, ngwino, ngwino. Ariko se nka Ngwino hano. Telefone yanjye. Ibi ntabwo byari ngombwa, ariko Telefone yanjye irishya. Yewe. Siko hakeye wa? Shaka umukobwa ndakasha. Waguma mu ntara byabaye, nkamenya ko umunsi warangiye na gahunda y'akazi wapi? Sha. Noneho akwiye munsi nzi ko ndiho gashoboye pe. Aho ngaho agumiza ngotesha, afatisha, afatirana, afatirana. Ariko noneho uyu mugongo wanjye wasi wahakeye. Aho ngumwe. Shu. Mfite se mwana? Ugiye mu kazi mwana. Basi byose. Amasaha yagiye, reba amasaha yagiye, sibyo? Ndabizi baby, sibyo? Habura agatangaza ni ukuri. Umva se, kajya mu kazi, sibyo se? Umunsi byari sawa. Uracyashaka, nuze n'ibindi yaje akazi nk'ubu. Oya, amafaranga nayo akenewe. Amafaranga akenewe. Reka nambara tujye mu kazi, sibyo se? Ubuzima buba biganje. Ahubwo jya mu nzu, urumva? Uzane twa dukoresho twanjye. Ndashobora muri mbyino. Nuko ndebe ko ndebe gushaka. Ariko shu, ujya wibuka no gufunga izo rasi neza kugira ngo zitazaku Ukongera gushyigikira numva mfite niyo ntazi kuvuga washyigikira, ndakuzi wowe. Igwanjye. Gira vuba, gira vuba mwana. Ariko se shu, harya zavukana kuzaniye warazimazira? Eh? Ariko chéri wanjye nawe. Eh? Subiza ko avoka nanjye rwahize. Sha, barazikunda pe. Baba byaranyura sabo. Wazaga nyine rwose zashize, niba ukwiye ko uzikunda, byo ndabizi ko uzikunda kurusha ipusi. Umva, nawe urabizi, kuri voka njye ntabwo zarara bitewe n'ukuntu nzikunda. Ahubwo uzagire uzanzanire n'izindi. Camera roll. Action. Basi, ngiye ku kazi, sibyo se? Gushaka ikiraka gishyushye no gushaka n'ibiciro, sibyo se? Yeah. Kandi wakoze ku bw'umunsi wawe. Quality ukorana n'uko mukoresha mu kazi, sibyo se? Iki? Yeah. Ngiye kuvuga mu kazi wawe, sibyo se? Come on. Dekora. Pete. Bizi. Wambwira kabisa nabi, ntabwo ushaka kurakaye, sibyo se? Umva. Ndabyumva nyine. Twumvikane. Sibyo? Nta bya chéri, cash ntabwo ndikubona. Reka baza urizi kugeza uyu munsi nta kaje. Nta nubwo wanyihangana basi ngo unasoneraho umunsi wari wowe ni rimwe, iri rimwe ryonyine, iri ngiri ntabwo nshaka gushyira akakabikora uyu munsi gusa basi. Waranyicunga abatabo, wari uzi ko ari igitanda uriho. Oh, come on, come on baby. Gutya nyine. Ndabizi n'ejo. Cyangwa se ndabisubiza mu cyumba. Nimba mbona inzara izakwicira aho ngaho pe, reba ukuntu uba uri gusinzira. Aha, mana yanjye. Cyaza mbona umugabo kamubwira muri ubu buzima maze kurambirwa pe, maze nicirwa n'inzara muri uru rugo, nkumva naruvamo nkiruka. Ariko se niko mubayeho n'ubusanzwe, ntabwo mujya murya? Mvaye umugabo njye narumiwe. Ibaze kuba ufite umugabo w'umufundi wirirwa ku ishansi, ariko nanaguye n'iposho ya 500. Umusaza wanjye ko yaba yarananiranye yageze kuri urwo rwego nibwo? Ndumva ukiri muri ayo ngayo, ntabwo wari wamenya ibiri kugendera aha ngaha. Uraje urabibona, ihangana ho gake. Iminsi 3 yose ntaranarya. Njyewe numvaga nyine sindanamubona, ariko akora aba ku kazi. Uyu mugabo wanjye ni ukumutunza atabishaka, ntabwo ntawe n'ikintu njya mubaza, n'iyo mubajije ahita arakara, nkabona ashaka kurwana, ubwo nkatuza nkamufata ubwo nyine. Mama yanjye we, mbega inzara! Uzi cyakora ndibutse, uzi ko nibutse ikintu, ngende nzane ndebe. Aha wabona satani abaye hano, nako mwana wa mama, nako si uwo mwana wa kinani, wabona Imana imukoreye. Sekatinzira niko we. Mana baby, ndakwinginze ariko nyumva rwose, nyumva kandi dore ikiraka kirimo kirancika, reba amasaha ageze, sibyo? Twumvikane. Wangumanye ijoro ryose. Tworoherane. Sinzi gutuma Ntabwo naje Kigali. Come on. Umva, ntabwo naje Kigali gutyo gusa. Mwana ki, ntabwo wabimva se? Umva se nkubwire. Nta na duke. Umva se nkubwire, umva se basi. Yani ibintu gake. Ariko umwana mwiza nyine ujye unishima, umusore wishima gake, wumva icyo Nta byo kwishima Mfite mu money, gusa. nta mafaranga. Umva se nyine nkubwire, banza unyumve. Mfite 500 kuri phone ngiye gukoresha tiki se. Kuko nyine wowe sister nta kundi, ndakuzi nyine, nawe bakunda kubi igiye kubivuga, sibyo? Nyine nawe urabyumva. Ariko uyu munsi nimugoroba uzi ko ndibuze kugaruka, sibyo? Si uko yishe umwana w'Imana se? Numva se ngomba gukoresha ishusho, sibyo? Ndayakoza kuri phone hari ndaje, sibyo? Okay, ntacyo chéri. Wowe unzanira agashati hariya, jya unzanira ka gashati kanjye ngashyiremo, ngiye kureba ko najya kugahiga. Chéri, ntarirega. Gira vuba ariko mwana, gira vuba dore amasaha yagiye. Sibyo se? Gira vuba kabisa. Banguka, banguka. Gusa urabona nakwambara iyi ngiyi mbere yuko nambara ishati, banguka gira vuba. Amasaha yanjye ariko nawe urangura ewa. Ibintu wabigize fight kandi nabizi ko nkwemera. Reka subize isi. Umukiriya w'igihe. Naguhaye neza nawe. Nabaye se ngiye mba naguhaye nabi. Ah, nawe urabyumva. Ah, uri mubi. Kugira ngo mbyibure na. Kugira ngo Aka mbyibure. generale ntukansetse. Ariko nyine urabizi. Twese nyine ni uguhaha. Sibyo se? Reka njye gukora ibintu. Ngiye sitaye ngiye gushaka ibicwa, sibyo se? Umva, ariko n'aka kantu ni sawa. Ako ngako se mba ngomba kugashyiramo n'umwambaro w'akazi mwa. Ni umwambaro w'agahigo. Sibyo se? Yego shumba, nta kibazo. Ngaho mwana. Mwana. Ngaho. Umunsi mwiza. Turasubira mu kanya. Yego, nari. Nimugoroba. Sibyo? Yego. Mu kanya ubona aka message. Ibyo bagiye kureba babibonye ma. Njyewe ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera. Ibiti se kandi? Mbuze ibyanjye. Reba nitariye avoka nazibariye uyu munsi none ndazibuze. Avoka kandi None zagiye he? Mana yanjye, ntumbwire ko uriya mugabo nanone yongeye kunywa. Njyewe domba niyo nageze ngo ndatetse, ndateka nkashyira ibiryo hariya, nasanga haza nkasanga ibiryo byagiye. Ngo iki? Ibaze voka 10 zose. 10? Uyu munsi ku cyumweru zashije nta n'imwe, kandi wasanga abantu akora azisangira n'abo bayede. Ariko mana yanjye, mana yanjye, uri gukora iki? Si umugabo uhembwa amafaranga, ukora ufite akazi, avoka akazandavurira. Njye ntabwo mbyemera. Tugende Noneho ahantu ari akabona gukora tumubaze. Ariko urabizi, njyewe nanjye kagasuzuguro kiwe ndakarambiwe, tugende umva n'abandi bakozi bamenye yuko uriya mugabo ari ikirara. Turamukoza isoni nataduha amafaranga ngo duhaye iposho ry'uyu munsi, noneho nareje abone noneho ko nanjye ngiye kwisiga insenda. Mbabarira rero Umva, tugende. hari ahantu hari hepfo ajya ku kazi kiwe, ahantu ajya akorera ku ishansiye. Nitunamubura turamuhiga, habe mu kabari habehe, ariko umva nitumubona buriya tarambura. Njyewe ubu ngubu reka ntabwo nabyemera, ibintu byo kwitonda ndabiretse. Tujye kuzuka n'inzara. Omutarimba cha Shingo kamurara. Ye soma we. Soma umwana. Yewe soma. Kwataka gusa nta kindi kibajya ni ibigambo. Nubwo ko ku mugwana ari ndi njyenyine ibyo byabagezeho bagiye. None se erega nta nduru wigira ubusa ku musozi, nawe urabizi. Ushaka kuba kubishyira mbese. Wowe muri shatiye abakobwa butu, abadamu butu, nta n'umwe utora yose asiyo nyarwanda. Izo nkuru se bazikuye ku bibankoraho Imihanda None se twari zuzuye. Uyu twari kumwe. Ibyo nibyo Ari bigenda kandi biteranya abantu. Nambera umuha. Afite aho byava barambaye rinete zijya zigaragaza neza. Sobana. Telefone yanjye se. Telefone yanjye ihera nayibuze mu isakoshi nayo, mbese ndarebamo nongera ndebamo ntayireba. Telefone yanjye ihera. Ariko se burya abafundi ukuntu bamera, usika ari wantaye telefone, ariko ahantu ari gukorera ndahazi kandi ajya kumureba ntabibunkire. Dore nari nibagiwe no gufunga, none bibaye byiza mpise nibuka kajya kumushaka, umva ndamuha akantu naburetse. Burya ni hano hantu ukora we, mbonye hano. Komanga gake ma, komanga gake, urabona igipangu. Byatubabaje mukazanjye. Nongera ukomange nyine wumve ko siwe yaza agakingura, ariko kuko sinzi waba ahantu haba umuntu ukingura cyangwa n'undi ntabwo wakinze. Ntabwo waba uzi ahantu akora. Mwebwe ibitekerezo cyo mukomeye nka wenda kubikura. Uri kutubwira nabi se wowe twakugize dute? Hari uwo nyoko yabyaye ubu. Nta muginga w'umufundi cyangwa umuhere nzongera gusangira nabo, ni ukuri kose. Uretse ko aribo nshuti zawe uzasangira nawe. Nzajya ndeba andi maniga dusange. Ikibazo ni uko mwasangiye. Uraba wakoze akantu. Ikibazo si ugusangira. Abe ntabwo wakoze wowe umanutse nawe ntabyo witayeho, kandi urabizi ku mugoroba twari turi kumwe, ariko wumvisha bazanye icyo kiganiro umanuka gake gake uriyituriza, bivuze ngo ni wowe wantayemo. Nese ubwo njye nabikwirirwa mbikubaza? Nkunda ubuntu nanjye nabyumvisha ahandi. Urumva sinkunda ubugambo bw'abafundi ngiye kwagira imihanda. None se ko musubiranyemo? Ubu nzajya ntambuka iyo mikino ngenda ntambuka amagambo cyane. Niburana niba aribo babibwiye. Ntabwo umuntu nzana nanga nawe ubu tuvugana umva. Iki se nyine iki? Tuzongera gukorana ninde wabiganira? Nimba umenya amakuru kuri mugenzi wanjye, umenya amakuru ntibyari ngombwa kubimbwira abantu. Mwebwe rega ntabwo ese ugira ibanga ma wowe ko unaniwe kuryibikira kandi ari ibanga ryawe. Wowe wabiganirije. Nayobewe ibyo murimo mu rugo. Umva gahunda uko yesitaye. Hariya hepfo nta nkuru zabaye inkuru. Ati umuhungu yariye umwana arirukanka ati yenda neza neza. Agira inkuru. Maze rero inkuru urumva inkuru iza yambaye n'amatwi. Yaragize akandi kanyogwe. Ibyo bintu byose byabaye. Ngo njye nayizanye muri Izi nkweto ntabwo arizo kureba ureba reba ku kanwa. Za nkweto zawe si watera urukweto rumwe Korode agahita agutiza zino ku mugoroba. Ni ruhaya. Wanyuze kwa Korode agutiza inkweto. Neza neza. Aragaragara mwana. Nta mugabo udakubita. Ariko Meddy yajyaga ivuga ngo arajya wa guca urubanza neza sibyo n'abantu b'abagabo. Ntabwo byari byiza ko Kajyanga azana amagambo nk'ayo sibyo twasangiye ku mugoroba. Urumva mu gutaha azi uwo twatahanye uri kubyumva. Noneho Roriye nawe nyuma turahura ariko se kumbaza bamubwire unyihera ukambwira uti. Inkuru wayibwiye. Byagenze bite ku mugoroba? Byari bikunaniye Urimo urashinja njyewe. Urimo urashinja Uri njyewe. gushinja cyari gushinja. Inkuru wayibwiye Ruri. Byabaye cyane, byabaye. Navuze ngo nangegera nzongera gusangira Ariko nayo. yararyoshye. Nanjye simba kukurangira akazi izo nzoga, n'ubundi n'ujya ungurira inzoga ni njyewe ukugurira, ukarinda utaha Wenda wasinze. iby'akazi byo. Ahubwo bwatubwiye Hari twe tubwete icyana cyawe kimeze neza n'ubwo nta cyaha wakoze. Ariko Natwe se twazinyuzayo ugakeka. Umugabo azira kurongora, ubundi muramushaka we. Natwe twazinyuzayo. Umugabo azira kurongora, umva wowe dore. Icyo yaga ni uko byamenyekanye nta kintu. Ikibazo Uri umugabo w'umugabo. Yabaye umugabo, yabaye. Koza akazi neza. Ushobora no kurangira n'akazi. Njyewe nzi ko nta n'ibyo ujya ukora, nabonaga uri ikintu cy'igitama cyangwa intama yakandagiye. Ariko mukandagira. Niko kunsereza. Ruze kumbe Akira, Ruze kumbe Oya, wirakara, wirakara, wirakara. Dore mu kanya bose arahaza. Ubwo sinabigukandagiye. Ntabwo hari uwigeze agutera ibuye, hari uwigeze agutera ibuye. Oya, twakoze mwana. Nabo barabikora, nabo barabikoze cyangwa Kumbe baranabikora. neza neza. Ndi umuyede ntacyo wambaza. Ni akanya. Twakoze mwana, twakoze ku giti cyane ariko nta kosa. Turi buhembwe se? Urahembwa ariko inkuru n'ubundi. y'uyu nguyu ntabwo ari wowe Neza yuko mutamuvuza mwana. Ntabwo muravuga iki? Rega nta nkuru irasohoka. Ntabwo inkuru ubwo ninjye ugezweho. Ubwo wowe niba ariyo yakuganje. Ninjye ugezweho. Wese Wowe niwe byabaye. Urumva we nawe wari urabimenya. Inkuru ze Ngo biri gusunika bigendayo. nitumugwaho. Bigenda n'iwawe. Oya, inkuru bikurikira kwa Ntuzi. Wowe nibikugeraho na polisi iraza. Icyo gihe nzaba narakarenze. Yega yewe. Inkuru zanjye zizaba zaragize. Nshimye ko njyewe urumva banajyanye n'uwo twasangiye, sibyo? N'uwo twasangiye. Noneho mwebwe bashobora no kuzabafatira ku twana tw'abana. Nirega nawe birarangira. Njyewe ntabwo najya kugwa ku mwana, reka reka nzashinga urukundo. Uriya mukobwa wo kwa Valensi se ubundi yujuje imyaka? Uriya mukobwa wo kwa Valensi ntabwo yujuje imyaka Wabanje y'ubukure. kureba irangamuntu. Ajya mu kabari se leta irebere kuri ibyo Ibyawe ngibyo. nawe ntibirarangira. Imyaka y'ubukure ntabwo ayujuje. Sheka nimba rimwe murajya kundeka. Ntabwo ayujuje. Oya, kanyihereye abamusitari muri karitsiye, reka baramujye mubyihurira. Kubyemera. Kandi ntabwo amakosa ari ayacu. Uzahora Byose turi umugabo. nibikomera tuzamenya. Yakomereza. Rega Ubu bibaye ngombwa ko bantwara. Ntabwo mwamburana. Kandi wazi kubitubwira. Kutari kubyemera. Impamvu uko byameze kose Umva, turabimenya. njye nabyemeye. Wanze Ahubwo kubyemera. ikibazo ubwo binsereza muri chance. Wanze kubyemera. Karyanga. Barimo baranshaka. Bande banshaka? Aha ya ya. Banshaka? Nawe se kandi. Babari. Mani ni bande? Karyanga karyanga. Karyanga mureke none kunshaka wasanga ari na polisi ije kumfata. Arakubeshya, None se uragiye? Guma ariko guma. Mwana wasanga. Bagiye banshaka ariko Bakubeshyaga. Wasanga. Banshaka. Ni nkawe. Arakubeshya. Uriya mugabo se uzi ukuntu ajya abeshya? Wabona ari sitori. Arabeshya. Mwanserereza. N'uyu nguyu twashaka. Biri seriye. None se murashaka kimwe. Karyanga. Nkeneye voka zanjye wajyanye. Yamaye. Kandi Se vuka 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 nawe vuka nawe kandi vuka Muzikira abayede muzirya aho jya. None se ubwo byari ngombwa kuzana ibintu bya voka aha ngaha uretse kuza uretse kuza ubwoba abantu, ubwo byari ngombwa kuzana voka avoka aha ngaha ko Uri gushima uruhara nta n'urwo ugira. Njyewe banza umbwire ahantu Bakurikirana waraye. ibyawe. Aho kurara aho nyine se kurara se kuba ntatashye nyine madamu nawe. Wara iminsi yose umaze udataha mu rugo rwawe, ufite urundi rugo mbimenye, ufite Oya, hari undi mugore wabonye. Aha. Mbwiza ukuri. Nyaba nanjye ndi single. Reka nkubwire rero. Sawa. Ntabwo byari ngombwa kumuza kuki utanampamagaye basi. Sawa. Naba n'abagabo bagenzi bawe nibatubwire niba ari bo wenda mu baba bakujyanye, tunabimenye tujye tumenya aho ahantu uri. None se niba nasoje akazi nkajya ahantu nkwera icupa rikankeraho nkavuga nti aho kugira ngo ngaruke mu rugo reka mbanze nongere nsubire mu kazi, bikaba ubwa kabiri k'abagabo banguriye agenda akoze icyaha, ntabwo wananyihangana basi cyangwa ngo ubuze amafaranga naguhaye warayamaze warayamaze ra iyo uza kunteza abantu bose n'uyu None nguyu se ngo uyu munsi ntabwo tuva Avoka hano se- iminsi reka mbanze ntabwo twihangana. Iminsi itatu Ntabwo yose twabyemera. maze ngo ndi kwa musaza wanjye inzara yaranyishe. Nawe genda gake abantu kwa musaza wese. Oya, ntabwo bikunda. None se Umugabo udatanga ikosa ni mugabo nyabaki. Uyu ni mugabo uyu umugabo. Ariko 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 ubwo ngo wari uzi ko ngo wacitse. Umva, ngwino ngwino ngwino. Ariko se nkawe Telefone yanjye. Ntabwo byari ngombwa ariko Telefone yanjye irishya. Ariko se wandekuye wowe. Ariko se nta nubwo wandeka ko Uyu munsi ni nawe. Ndabizi, ariko nyine ndeka njye nawe nyine. Telefone yanjye iri he? Ariko se telefone icyo urabaza? Ugize kuntwara amafaranga wampaye make. Ariko we turimo norakunda. Nkwereka ibisusa byanjye uragenda. Ariko se nyine reka nikomereze akazi. Ntabwo se ntabwo Umva, nagucika. Ntabwo nsanzwe nkwishyura. Nagucika. Nsanzwe nkwishyura, ariko uretse uyu munsi wonyine ntabwo nsanzwe nkwishyura. Ariko se reka dore. Umva, ntabwo bivamo. Ntabwo wagira n'imbabazi basi. Reba nk'abantu tuba turi nta nubwo wagira n'imbabazi. Birandeba, birandeba. Ntabwo bindeba. Uretse sinakubwiye ko ndi bugaruke n'umugore nagaruka. Kuki watwaye telefone yanjye? Telefone se telefone. Kuki wajyanye telefone Telefone se yanjye? bwana najya. Telefone se telefone. Nta n'isoni. Telefone ni nyine. ukukubona wigize nabi. Ubwo uyu munsi. Nyine ariko mutanica mwana. Ariko Akanjye nawe mwana wanjye. Akanjye nawe. Irinda umutwe nawe reka. Nawe reka ingofero. Oya mpereze ingofero yanjye. Namwe musige musuzugura. Bazabambonana nawe umbonera nigira igira. Ubuze nibuye rimpu kanyikubitaho nawe umutwe wanjye utahita. Wazashaka undi mugabo ugura. Agukijije iranga iranga ari kuyibona. Telefone yabonetse. Telefone ya telefone se ubundi. Izi nizo ndaya usigaye uraramo. Baranyica mureba uriya nawe ntiyakwihangana usara umugabo utagira. Umugabo utagira ate? Umugabo utagira ate? Amavuta y'umugabo nibwo buryo bwe. None se ubwo nakubwiye ko nigiye ku kabari nkajya kwinywera agacupa. Buze niba na Aka niko kabari se. None se niba nayatsa. Abantu rero bakanga kari ku kabari. Warangiza none nawe ubera umugabo udashobotse ukagenda ukajya kurana n'inda ukanayiba. Ukajyana. Niba nte namwe mujye mundi. Nashaka nabi nashaka nabi. Mujye mundeka abantu se nimwe mudakora amakosa. Hanyuma nawe niwe usigaye undaranira n'umugabo. Uranandika mwenda kuvura. Umva ubwira mada. Umva utansuzugura rero ngo ubone ngo nuko leta nabumena Mwumvikane. Mwumvikane. Yaje ambwira ko ari umusore. Nigeze ambwira ko ari umugabo. Nta kimenyetso kigaragaza ko ari umugabo. Uri kumva? Kandi cyongeyeho nimba yaragutaye akazi wanjye. Hari icyo nari mfite udafite. Igora. Umusaza urabyemeje. Uryoshye uburyoshye. Ahubwo yumva uzagiza ngo uhere. Akabafundi kageze nyabune. Se nawe ntabwo agomba kuza umugore n'umugore ari aha n'abantu bose bari aha. Kuki wari watwaye telefone yanjye? Niwe watumye ngo usebye. Ariko wagomba kuza ukambaza utazi ugira ibintu by'intambara. Hari ikibazo. So urumva ufite n'ingingo yo kukurengera. Ntavuga. Urumva ufite n'ingingo yo kukurengera no kuvuga hejuru y'amakosa yawe. Amakosa Hari ikintu wowe uri intunga yawe. Ubona waje ujya no mu makosa basi wanahashye. Akuse nawe mushiki wawe wajya uzi. Oya byarambabaje mwarevo kuzirye. Rero naruguze gutanga iposho. Yaba nazire namaze bana. Urazinyishyura. Uretse kumbona. Jewe nyita ariko nanjye mba nakwitayeho. Ese ikibazo ni iki ubwo nta nubwo wanandikira basi ubona benda kucamo kabiri. Yewe dupanura kinda. Agaciro. Si umugore wamuburanye iki? Namuburanye iki? Wowe se ibyanjye byahunamye ubu duhumva. Ibyanjye ntibikivuga ubu niho. Cyangwa hano nimujye mubwira mwese ko abafundi tuziranye mwese hari uca ku rugo rw'umupaka atajya kuba dukiya. Umugore wanjye twashwanye se ntabwo Angana n'urwo. Angana n'urwo. Nifatire isakoshi yanjye nigende. Umva uzagumane n'izo. Nawe uzivukana. Ujyanire n'uyu nguyu rero. Mbega umugabo utazi gutanga iposho se najye birangiriye.